Ndi Papa Sava. Ubwire se nyine ibi byo bakuzaniye, ureke kwisetsa. Umubwire Saint Valentin y'ejo bundi njye ntiyampiriye, umva, ntiyamiriye mbega kado. Kwa mugore we, urabeshya Mu we. izina ry'Imana yo mu ijuru, Ni ubwa mbere sinakubeshya. Ese ubakirimbuza ukuntu agukunda, ni gute yagukuzaho kuri Saint Valentin? Umva se. Ukuntu yirirwa arata umugore we, yirirwa avuga Yarakennye. umugore we yarakennye. Kuri Imana. Ntabwo bibaho, Dafi, tubwize. Ariko mujye mwemera, munsi ubu yampaye iki? Nimba ataraguhaye akambara, ariko yaguhaye nibura, yaranaguhaye nk'ibinyama. Reba ikintu byibura. yanguriye, pochette we, ndorera, yanguriye pochette ya telefone. None se Ndorera pochette. None se yo si impano? Yaraje arambwira: "Naguriye pochette ifite umutima, ifite akanyugunyugu, utuburingi buringi." Ngaho. Nawe uri Ni buringi umutima buringi. yabikoranye, cyangwa ni umutima yabikoranye. Si byo se? Wese washakaga iki? Wagira ngo Yari isi kumpa kandi atariye. Yari kumpa nk'indabo, akampa Ukazirya se? akadiremereye gutya, Ariko ubundi buriya akampa indabo ko abagore amafaranga. dukunda kuzishegera, ubundi buriya zitumarira iki? Ikintu bagenda bakagura amafaranga 50,000, ntigishobora kumara n'iminsi 3 Cyakora mu nzu. ururabo ruraryoha pe. Ariko se tuvuge nk'ubu duhuye hashize ibyumweru 2, urwo rurabo wari kuba ukirufite? Ariko ntabwo uzi, iyo baguhaye ururabo urupostinga kuri status, umva, ukemeza Ugatwika. ukemeza inshyitsi, Mbese ukazemeza. Ariko hari n'ururabo basigaye bashyiramo amafaranga, uzi ngo ruracyaza rwonyine. Mu rurabo? Ii. Basigaye bashyiramo amafaranga we. Wabigize icyaha. Ehehe, ni ugutesha agaciro buriya. Ubwo nibyo Muzajya yitwa muhinda bibona muyateme. bicicikana. Ariko hano ngo hasigaye hikora. Heza hano. Ese we baguhaye iki we? Mbwira, umugabo wawe ariko ari umurezi. Dafi, rero nakababwira, Saint Valentin ijya kugera, namuhajije ku nkeke, muhoza ku nkeke, ndamubwira ni njyewe nkeneye keya nk'iz'abandi badamu. Woya, ntabwo nabimubwiye, ariko nari ndi gucunganwa nuko nyine bizagera buriya hatunge nawe ni mafiyeri, akibwiriza akaba yumva rero uko nitsitsa. Hari akambaro nuza ureba kwa Frederico ajya yambara harimo twa karokaro. Karase we, kakubera. Kambera nyine, ubusa nkakenye ntabwo kambera, kuko mbona kaba kameze neza. Kari ukabera umuntu ufite ikibuno gutya. Ariko ibyo ni ibiki? Nyibwirira. None se nimba wewe ubona kamubera, njyewe nkaba mbona kambera, waretse n'ubundi nkabikubwira. Cyangwa twibwira yarakakuguriye. Nuko rero arakanzanira, akanzaniye, umva, nzabatakazamo uriya munsi hazaba haye sheriya. Atazakubera. Umunsi wambereye uburyohe. Na pochette ari nawe watanze kado wamugani. Ariko uriya mugore arapinga ye, ariko uzi ko amafaranga yose aba kwakira imbuzi. Barumva ko hatunye ari abatinditindi gusa, kurya yabona amafaranga ugura iriya kanzu. Ariko Ariko kuki murebera abantu Wenda inyuma? yaguze nuze nimero 4 yayo. Aho nimero 4. Nawe. Ntabwo nimero ya mbere mwayigura. Ariko kubera iki mwumva ko twebwe tutatera imbere? Ntabwo Ariko wayigura. kubw'urukundo nicyo atakora. Nimero ya mbere. Ashobora no kuguza Papa Sava, si bosi we se? Ese tuzahora Akamuha hasi, nta avance. nubwo twatera imbere. Ntabwo uzi ukuntu iriya kanzu ihenda, igura 25. Iryo ni ishyano. Mbese kuki wumva Ese ni urugo? ku muntu ukora akazi? Ese ni urugo? Hatunye. Ngaho noneho. Ujye ugabanya kwiyemera. None iyi pochette 25 tuvuge ko ubu Pochette yanjye yayiguze 50 we. None se kuri kuyafo? Biriya biraka hatungi akora, nta nubwo yanganya n'umugabo wawe. 2. Ngaho ibaze. Wajya wimfobereza pochette. None kuri kumfobereza umwambaro. Yego ra. Reka rero gupfobya tubireke niba ari iki ko mbona muri kurwanira mu mitungo? Oya, ntabwo Ngenda turi avuga iki? bwongere. Cyakora ntababeshye da, mutazavuga ngo mba nabitsimbye, iyi saha nambaye niyo bampaye. Ni wa wundi wo hanze, ni wa wundi wajya uguhamagara kuri video call. Sasa. Reka abandi bana ye baba we. Ko mutangiye se kujujura, undebe aba bagore. Icyo kibazo rero cy'abagore buriya njye niyo mpamvu ntakunda abagore. Niyo mpamvu ntigeze Iyo saha ntabwo uyisanga. Iyi ntabwo ari Iyo saha ntuyisanga ngo ugeze niba warayihaye. Tuvugishe. Ubwo ni iki? Mbese warayihaye? Arasa Manu, Manudi, Manu, Manudi, uriya shebuja adahari aba yigize ishyano. Nta bwenge ngira. Rimwe se byatwara amafaranga. Iyo sange ndayizi kuva na mbere. Nanjye. None ubwo- David, none Manu. Urabona ari Watwakiriye, urabona twaje no gufata. Uretse tuvugane. Ahubwo telefone niba yihutirwa Reka mu tuvugane kazi. Se. Ariko mwumve namwe mwababyeyi. Oya, ukuntu witwumvisha. twagowe. Witwumvisha ibibazo byawe Njye nyihera tuhereye ibyo fanta. twicishiriza Watwumvisha, mu uri muhogo. kutugurira. Ariko kuki iyo bosi wanyu adahari, ibintu byose muba mwabiciye amazi, abakiriya mwabiciye amazi, Bakora nk'ubu duhagurutse bakujisha. tukigira n'ahandi, ubwo ngubwo bosi wanyu niwe waba abyungukiyemo Wagira ngo cyangwa turi nuko muhembwa Simva ku kwezi. mukambwira ngo muraje mumamagare koko. None se ntushobora no kugaruka? Ni ngombwa ngo turirwa tukwabiza niba uri mu kazi. Umukiriya ni umwami, uri hano ku bwacu. Oya, sinzi impamvu rwose iyo tuje aha ngaha Papa Sava adahari cyangwa umugore we adahari, sinzi impamvu abakozi b'aha ngaha batubonerana, cyangwa baba bagira ngo kwa Piga Nzenze twarahambuye. Manudi we. Yaboroye se. Manudi we wagira ngo ni imandwa. Wagira ngo aha ngaha ni Wagira iwawe. imandwa. Wagira ngo ni we Sava. Duhereze icyo twinyweye. Manu, duhereze fanta. Ntabwo twaje Nimurangiza kuno kugupesha. ka muntu. Duhe fanta. Manu, ntugasuzugure abakiriya Duhe gutya. fanta. Mukomeze musuzume. Duhe fanta nyine. Dushinguka hejuru, duhe fanta, Manu. Kuki? Duhereze fanta twinywere, reka ntabwo twaje Iyihe kugupesha. rata mabuja? Citron. Yego. Ibaye ikonje Orange. byaba ari byiza. Yego rata. Ngende mo citron ishyushye. Citron ishyushye. Njye uzane Nanjye fanta ni yose citron. iboneka uyizane. Ntiwite ku bwoko. Ko si genda wowe. Mvuye kuri Primus se. Agenda nawe. Ariko ibyo birakureba, ndebe. Ushaka nayo. Nk'umuntu agashinga Inzoga bizinesi umva se. agashyiramo Inzoga se abakozi mufite bakirirwa bashyogozanya n'abakozi. Ngo ngiyo uyivuyeho. Ufite izihe nzoga? Dufite bya bidukunda bya Primus nyine binini. Ese ko mwakatuye? Twarakatuye, tukagira amawayini. Tukagira Nka wayini mwa. Ariko ntumpende. Dafi naguhenda kweli. Mukuru wacyo sha. Ese wamuhaye mukuru wacyo? Wayini. Cyangwa amaka wayini sirimuke sha, nzanira wayini. Eh. Nzajya nywa mukuru wacyo kwa Madederi. Ni igiki se cyo kandi none? Icyo ni igiki gifite mukuru wacyo? Ubona se ko yabyibushye? Kikagira na mukuru wacyo se? Hanyuma se igikoni cyanyu kiraka cyangwa nabyo ni ukwizanira? Manu, Genda ubanze uzane ibyo ngibyo. Manu, mbabarira, Nabyo ubanze uzane ibyo urabizana, tugenda tuzane ibyo. Ese bababwira iby'igikoni? Oya, genda. Genda urabizi. Madederi, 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 ndakuzuriye ihuni. Ubu ugiye kuduhinja, ariko utubeshya beshya, tubwire ngo umukunzi wawe yaguhaye iki kuri Saint Valentin? Umuntu yavuze. Ariko nta n'impamvu yo Nuko ntimukikine. Twikina. Iyo saa turayizi. Ariko se amasaha ntasa, bashobora kuba baramuzaniye indi version. Rata ntuyizi Madede. Hano niho hari harimo ubururu. Iyindi yari yaramenetse. Yari yaranamenetse. Bihora ariko Kereka niba bihora. Ese ubundi ndabisobanuraho kubera iki mubyemeye? Cyangwa birakariramo Njyewe niyo dati. mpamvu nsigaye ntinya no gupostinga kuri groupe. Uyu birakariramo byihorere. Uriya mugore uyobewe umunwa. Urifashe, ufashe kado, urayifunze, urayihaye, urayipostinze, Mbese birakureba, uratubeshya. Gumana pochette yawe, ubwo niwe bahaye kado, twe Musarwara ntazo baduhaye. depression. Mukakirimbo. Mubwira ko nawe nushaka uzabona pochette. Wa mugani nanjye Nawe nzayibona. nubona umugabo bazakura pochette. Njyewe Wowe nyine wowe. Njye ni ibisanzwe. Ibisanzwe se ni ibi? Njye iminsi yanjye yose iba ari Saint Valentin. Buri munsi mba mfite amagift mashya, mba mfite impano nshyashya, mba ndi mu rukundo. Njyewe ntabwo meze nk'ibyo byanyu nyine mwumva mutegereje umunsi umwe gusa mu mwaka. Cyakora nicyo nkundira Madede. Twebwe tuvuze icyo kuri Saint Valentin, iyindi minsi Ese kuki mu muhati ibyo agomba kuba None se amabwira ari ukuri? twebwe se iyindi ntabwo biba bisa. Twese ko Twese ko ukuri. twabivuze. Njye siko mbabwiye. Witwumvira ibintu acecetse. Reka mama twiyereka. Witwumvira ibintu ucecetse. Ese umubona Digidi yari umugabo uciriritse cyane? Muracyari kumwe se we? Tutari kumwe se. Ukanyumvira amayiko nyumvira. Cyakora uyu mugore Sha reka mbabwire, groupe yacu imaze gupfa. Ariko ipfuye iki ko dukundana? Oya, habamo n'ibintu byo guseserezanya Ngaho rwose. tubireke. Yego mwa. Ako katura ndabona mwarahinduye Oya, uturahuri. oya, akantu Ariko rero kakandi. perezida tuzakore n'inama. Ariko tuzatore n'undi muyobozi Dafi rwose asigaye avanze. Akaba akita akavinyo. Yaba ariko nisabe ndabona ko Ufite amafaranga se? Ngaho da. Ni ukwishyurira. Wanamugurira. Buri wese ariyishyurira, njye nta kintu nifite. Birenze ya fanta, Manu. Rero mwabantu mwe. Hatungi yagiye sorry, ngiye kuvuga umugabo wawe nabi. Iyo Hatungi agiye ibintu adukorera birakaze. Ibintu rwose zitwara mu itaburiya. Ariko se uwo mwabuze ni Maze ukuntu. twara. Oya zirahari nuko Hanyuma urwo rwo rwakunaniye. Rwananiye Yewe, kurukoresha. irimo se? Sikonje se? Iyi ni sweet, ni orange konje. Iyi ni iyanjye. Dusubireyo unguranishirize imporesheri. Pfundura. Madederi iyo muhaye oranje mubona ko agiye kwica za fanta. Madederi se. Agiye kwica? Agiye kwica fanta. Agiye kuzindura. Kubita cya mukuru wacyo cyangwa kumukubita kagwaga kaguruma. Shyushya mabuja. Kumpera aho ngaho, ndabizi ugiye ntiwagaruka, byose ni Suku, imvune. Waretse bakuzanira agakonje. Ngaho kazana, ihute nyine nk'ubukene. Umwarakayera. Yego Madederi, tubwire. Ariko yababwiye. Ariko ushyigikiye Marigari. None se yabwiye ko iminsi ye yose ihora ari Saint Valentin? Ariko Kuki mushaka kumubyaza ibyo Ariko Marigo, nawe wibisubiza inyuma. Twavuze uwo kuri Saint Valentin, ubwo ngubwo uraba wihariye nyine nimba bamuha wenda izindi mpano. Bamuhaye icyo gihe, bayimuhaye ukurikiye none Ese ko se muvugira niba wowe ari nyuma ya muraba? Saint Valentin, arababwira Muvugira ibitari muraba? byo. Ntabwo tuzongera gushyiramo abantu batwumvira ubusa. Umva, ngewe, umva mbabwire, urumva ufite amatsiko, urumva ufite amatsiko. Ngewe chéri wanjye yampaye gift. Umva, ngewe rega amaranga no kuvuga ngo ntabatera ishyari, kubera ko ntabwo wambwira ngo nabwira umuntu gift umuntu yamaye baraguhaye pochette ya 2500. 2500? Ngo uyakire. Ntukomereze pochette we. Igura 50,000. 2500. Ariko bivuye mu rukundo, bivuye mu mutima ukunze. 2500. Erega Dafa akunda guhangana, Dafa akunda guhangana. Kirimbuzi yagiye mu ndege kwa kangahe? Byaje n'indege. Mu ndege. Kirimbusa azi n'ikibuga cy'indege aho kiba. Dufite bene dufite bene wabo usaba i Burayi. Yitwereke, yitwereke. Enye. Ongera utwereke iyo pochette. Tubwire. Ngaho nimunywe dini muryoherwe. Marigo, Marigo, twibwire. Cyakora ufite ikibazo pe. Ngiye kuri Saint Valentin ntabwo bampaye cadeau, n'igihe wayitanze. Niwe yahaye Ndimbati. Okay, ubwo byo mu gikoni tubyata, byo mu gikoni tubikore kwa kundi mwari mwabibwiye. Yego, ariko wongereho ebyiri. Ingero ebyiri. Ariko ni Ntiwongere kuzana urusenda rwa piripiri. Manu, ufate ka kandi keza Kamurari. kamwe basuka. Umva Iriya rero, reka kamurari nkubwire yawe nawe. wapi. Didasiye, umenye ko umugabo wari wahaye ibyo birungo byose. Ndakubwiye ngo ubwo adahari, noneho ndebe kubikosora nimba ari we kibazo. Si ibyo rata. Sha, ngiye kuri Saint Valentin mu by'ukuri n'igihe watanze cadeau. Watanze ikizi? Nahaye umugabo wanjye nyine, namuguriye itisi Yo utadodesha ipantaro. Iyii. Uzi ubwenge. N'ikoti. Ngewe nta kintu bampaye. Ubundi se yanditseho ko abagabo aribo bagomba kuduha, twe ntitubahe? Sha, ni ukuri. Ko numva mwese mwitantamuye ngo abagabo banyu barabahaye. Njye ndabishimye, njye ndabishimye. Kariya kantu Marigo avuze niko. Ahubwo Marigo, Muvugira mu ni wowe unteye byiciro. ishyari ryiza. Ntako muvugira mu byiciro. Muricara ngo nuko muri abagore ngo abagabo bagomba kubaha cadeau Saint Valentin. Noneho Valentin ngewe mba numva ari n'umuntu wari umugabo. Kubera icyo ahubwo ari mwe mutagahaye abagabo? Umuntu mukuru ahora ari mukuru. Wabera se uremera? Ko ngabwe ntemera. Ngabwe n'iki? Ngabwe? Asanzwe. Nsanzwe. Ah, ubundi. Hanyuma se da? Ariko ubu iwanyu Ese ubwo ntibari ugasoma. kuguhamagara cyangwa wa mugani iyo pochette iri kugera nawe? Reka nkubwire. Umugabo wanjye yarampamagaye. Ikibazo kirize mwitabe. Se wakumvise, ashaka kubanza kumuhwinjarika, urumva, nkamubwira yuko ndi mu rugo, urumva, ndashaka kumubwira yuko Umugabo watubizi. Nyine urumva, umugabo wanjye ngewe iyo ngiye, urumva, nkamubwira ngo ngiye gusanga njye n'inshuti zanjye, ntabwo ibindi nyine abimenya. Kuvuga ngo wagiye hehe, ngo mwajya gusangirira hehe, ngo ni bande, ntabwo aba akeneye kubimenya. Tutabimubwiye. Ese uri kungira inama, uri kunkorera bridal shower? Ngewe mfite ukuntu nubatse urugo Ariko niba rwanjye. turi n'abantu tujye tugirana n'inama. Ni gute uhaguruka mu rugo ko agahanze umugenzi kabi yagiye, ubu se ugira ikibazo ahangaha? Umva mwebwe, ikintu mugiye kunkorera, urumva, niyongera kumpamagara, twarongera ampamagara, uko bigenda kose muhite mwigira, we wigire nka matibori nyine, agire ngo ndi mu rugo. Wari umwana wawe? Yego. Nese ubwo arabyigira gute? Bigira Ndajya gute? mvuga ndwigira Oya, umwakana. Oya, urumva nyine, ndamubwira ko ndi mu rugo, arongera ndamubwira ko ndi mu rugo. Urumva, wowe uhita wigira nka matibori, sibyo? Wowe wigire nka mbyogo, sibyo? Wowe wigira nka matibori. Bishobora, ariko ndagerageza kugira ngo Ubwo utarabishobora ceceke, ubwo Oya. utarabishobora ceceke, utaba umugabo. Oya, wowe macibiri, wowe macibiri yewe, sibyo? Njye ariko urubuga nsanzwe mvuga nka macibiri. Mumfashe. Ubu se njyewe uru rujwi rwanjye ndigira nk'umwana bikunde? Mumfashe, sibyo? Ubwo nawe ujwigira. Allô bébé. Mama, mama, nshaka Ariko oui. Mama, nshaka tete. Oui. Mama ngwi. Ariko tanti, ubwo uri mu biki? Bamennye idongo. Uretse amasegonda make bébé. Uri mu inde? Bamennye idongo. Kuri butike se? Genda baziguye, ndaza kubishyura ku mugoroba. Nabyo wabiguye, nta kibazo. Wampaye phone, mama, wampaye phone. Ngwino mujyane. Matibo, ariko noneho ibimyira ufite. Nashaka phone. Eh? Mama. Ibyo bimyira ntabwo uzi kwipfura ku muntu w'imyaka 2 utazi kwipfura. Ndashaka kujya kuri. Oya, wisakuza, reka mvugishe sodora. Reka mvugishe chéri sha, mwisakuza, ihorere, genda, genda baguhe umugati, genda, genda baguhe umugati, genda baguhe macibi, genda, genda bano bana banjye bakunda bombo. Ese chéri, ubuzima bombo za bano bana birirwa bansabiriza ntibazashirira amenyo? Yego mwiza wanjye, nguteze yombi. Ndi kuvuga zino bombo bakunda bano bana kandi niwe wazibamenyereje, ariko zizabica amenyo pe. Shata papa. Shata papa. Shaka rwose kuzazibakura, ariko ntiwahita uzibakuraho. Uko bagenda bakura ugenda ubabwira ingaruka zazo mbi. Genda baguhereza ibiro 2, urumva, ugure n'inusu y'ubunyobwa, ugure n'inyanya. Ntabwo se bivamo? Eh? Aho ndakubwira, urambwira, ndayamusubiza kuri butike ku mugoroba, ndayamuha. Genda umubwire. Papa, papa. Ese Dafi, Karame chéri. Ndumva mu rugo bitakoroheye. Ariko phone igiye no kunzimana. Umva, ijoro ryose nta muriro wari uhari, amanywa umuriro wagiye. Umva mana yanjye, umuriro wangaha, sinzi ikibazo ufite rwose. Dore telefone yanjye ifitemo rimwe. Nginagire mama, nginagire. Ariko aba bana nabo baba banwigira bigize indahekane ku ngufu. Ese uwo kibwetera ari kukubwira ibiki ko numva? Mama yatete mama. Umva, grippe yamwishe, ariko matibori we afite n'umuriro. Ahubwo se wamuhaye amafaranga agura paracétamol nkamuha k'umuriro umumeze nabi? Namuha ka paracétamol nkareba ko byagabanuka. Kanini mufite aho ngaho ngo ugacemo ibice bine se, hanyuma ukoroge mu mazi. Ndaje, ndaje. Telefone iranzimanye rero chéri, turongera mu kanya nimara gucaginga umuriro umaze kuza. Mama meka mama. Ukorora si ukorora. Uza kunzanira umuti wa siro nawe muhe, cyangwa ndaza, cyangwa umpe amafaranga. Ngwino daddy, ngwino. Ihorere, ariko araza, araza. Ihorere, ihorere, ihorere. Nshaka. Ihorere, araza. Chéri, reka ndwane n'abana bana, turongera tuvugane. Nagira ngo urebe ukorora, ndumva nawe ari ino ese uko nizera. Mpa amafaranga njya kubagurira nyine umuti kuri farumasi. Abana barwaragurika gute kugira ngo nindahekana ku ngufu? Mujye mubafubika, mujye mubafubika, ikirere kiri guhinduka. Nawe, nawe ngo ukeneye abandi bana, nta bandi narenza kuri aba n'aba bamena umuriro. Mama wametse. Urugabo rwanjye rero. Umwuka wari uwe. Ibintu uzabyigira kangahe? Urugabo rwanjye ni uruhwinini, ni uruhwiragire, urumva? Arese maze nzimye telefone atongera Dafi, nawe kumpamagara. tugukoreye umuti rero. Umva, ntukaze uruhwinini. kutuvuna, jya ugira ubwenge nk'abandi Umva, ni badamu. uruhwinini, ni uruhwiragire, urumva? Naragenda mufata mukubita cyanjunde. Oya. Namukubise njunde, aragenda arahwinjarika. Dafi arabyemeye. Atabyemera. Nshunze nini nko kumuha nk'indaramabuno n'ibintu Ampaye by'imiti. Wagiye kuraguriza Umugabo umugabo kurya undi ku mugabo Umuntu wawe. asaraye ngo ari Umva. kwigira injiji, uyu si yo bidusobanurira. Umva nkubwire, umva nkubwire, nta mbwa y'umugabo yantesha umutwe, ntayamenya amayeri yanjye. Umva, njyewe Dafi naje nje ku bintu bita amayeri. Ugera nk'urugo umugabo wawe ukamushunjamo kuko Dafi. None se wumva naramwishe? Naramwishe ra? Ubwo se gupfa uhagaze byo urumva atarapfuye? None se ninde upfuye? Ubu bagiye kuguha Niyo amafaranga, mpamvu rero ugiye abagabo kuvuza banyu abana. babaye ibiwerewere, nako wabaye Ariko ikiwerewere. tekereza ijwi ryanjye Umugabo arakuyobora. wa Umugabo mugani yabaye ikiwinini. Yumva ijwi ryanjye w'umukecuru. Wawe se warakuzi ko azi ko ndi mu rugo? Ariko kuki abantu bikorera ibintu mugashaka kwinjirira Oya. imiryango? Dafi. Ngewe urugo No, no, rwanjye hari ukuntu narwubatse, urumva? Umugabo wanjye nanjye ndamuhinjarika, mugira igihwinini. Iyo mvuze ngo mvuye mu rugo ngiye kubonana n'abashuti banjye, aranyihorera. Ivuga ibigwi. Nta kumbaza ngo uri he, ngo uri kumwe na bande, ngo uraza sangahe, ngo urahahira he. Reka, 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 reka. Ibyo byose ari ukubera imiti. Urumva, ni ukubera umuti nyine. Ni ukuri karabaye, ibintu nabyumvaga. Njyewe iyo mubwiye ngo ndi mu rugo, ubwo ni mu rugo. Niyo mvuze ngo nagiye gusenga, ni ugusenga. Ibyo bintu ntabwo ari ibintu byo Nta bintu byo Ntabwo kumbaza. ari ibyo kwirata. Ntabwo ari ibintu byo kwirata ibintu wakorera umugabo wawe. Ahubwo mwebwe reka Umugabo nanjye ni umugabo, ahora ari umutwe, aba agomba kugira nyine igitekerezo kizima. Guhora agendera munsi y'ibirenge byawe ntabwo ari ikintu kizima, reka nkubwire. Niba wowe umugabo wawe utaramuhinjaritse, ko mbona n'ubundi utubatse, n'ubundi uri mu manegeka umeze uku nguku, n'ubundi Nubwo ntakubaka bitaniye Dafi, nabi. ntabwo ari ngombwa kuko ujya guha umugore wawe, umugabo wawe ibibazo. Ahubwo rata, umva rata nkwibwire, Dafi, ntushaka Ese ni kubaka murye? rugakomera. Ese Manu, uhagaze hejuru y'abantu ugira gute? Ese Manu, utu dutunguru tubiri. Nk'ubu arashaka iki we? Mwariye. Umva rata Dasiye, ntushaka kubaka rugakomera, Unampereza. umugabo wawe akajya aguha amafaranga, Dafi. akakumva akakwitaho, akakumva akakwitaho. Reka nkwereke umuti. Mbaza ngo nguhe umuti cyangwa nkwihorere. Nguwo umuti. Ubwo ugiye kwigisha Nta n'umugore muntu ukeneye umuti muri mwebwe. Jyana umuti Umva wawe. rata Uhereza niba ukeneye umuti. Ndakubujije, Umva rata niba ndakubujije, ukeneye umuti. Didasiye. Uramwisha waramubyaye. Niyo mpamvu wabuze umugabo nawe waba waragenda ubaho nawe uri mu manegeka. Njyewe ndubatse kubera imitwe, kubera amayeri yanjye ndubatse. Kandi sinamwishe, ndarya, ndanywa, nambara neza, nta kibazo na kimwe mfite. Izamara kangahe? Sibyo, izamara Kangahe? kangahe? Niba nanjye ndubatse wose nawe uravuga. Nkawe uri kuvuga mu Njyewe ariko bana. njyewe ndacyari muri fiyanse. Fiyanse se urayifite? Uri gufiyansanya nande? Uri kwifiyansanya? Igidigi dufite ubukwe sheri. Yego digi. Dufite ubukwe ukwezi. Digi digi. Umva aramubwiye Dasiye. Wimubara. Uyu we yarahanutse. Nta mwana wananutse. Numara kwinjira muri ibyo bintu by'ibirozi byo kujunjika umugabo wawe, ukabimuha akaba yanapfa. Umva Didasiye, umva nkubwire, data nkwibwirire. Niba ushaka ko umugabo wawe azakumva akajya aguha amafaranga, ntagutere stress, ntagustresse, umva akakwitaho bishoboka, uzagende ufate ikariso. Ikariso yanjye se. Tega amatwi. Yawe se cyangwa y'umugabo? Ikariso wambaye iminsi nk'itatu. Yawe nyine umugore. Wambaye uri mu mihango we. Ikariso wambaye uri mu mihango. Umurozi byo. Uyifate ugende uyitarampe mu mazi. Mama. Uyitarampe mu mazi imara iminsi itatu nabwo. Wayambaye iminsi itatu, uyitarampe mu mazi imaze iminsi itatu. Uyifate utege akanyama ugatukuze ushyiremo uturungo ka salisa bitukure. Ufate ya mazi amwe amaze iminsi itatu arimo ya kariso, uyakamurire hehe muri ya safuriya urimo isosi, umugaburire. Wowe azagukunda bikurenge, azagukundwa akaza wumirwe. Aba ari kwivugisha gutya. Ni kuri rashinye kuri rasi ndagira umukunda. Dafi, ibyo bintu murabisangira. Iriya sindaya. Murabisangira se? Indezi. Ibyo bintu. Uramubwira uti ngewe sheruje nahaze, wowe ngaho ugira courage bon appétit, ukamusongera ubwo arakiriye. Sha Dafi reka. Urebe ngo aragukunda, urumva ukumirwa bikakurenga. Ntabwo ari ibintu byo kwirirwa ubwira abantu. Ni ukuri, ni ukuri. Mu izina rya Yesu, ibyo ntabwo ari ibintu byo kwirirwa ubwira abantu. Yesu uri kuvuga, Yesu atumye urugo rusenyuka. Yesu akugize ati. Aha. Mana yo mu ijuru ndumiwe. Sha uzi kusetsa. Muri ikiringo. Vugisha umugabo wa. Ariko ubu ko mungana ntago mushobora kwibwira ko n'imyenge y'inzu ishobora kuba yumva. Ku myaka mufite. Harya ngo ndi iki daforo? Ngo ndi igihwinini? Haguruka aho ngaho. Gira vuba se. Iminota 5 kuba ugeze mu rugo. Umukozi akambwira ko utarahagera. Ufunguye amatwi. Sinze kukubona iwanjye. Tumuka vana. Ihute se. Ngo kuriye ubusa gusa. Ubona ko ubujije uburenganzira bwo kwidagadura cyangwa gukora ibyo ukora. Njye nigeze nkubangamira. Ihangane Kirembo. Amugaburiye amazi yo mu ikariso.